Kasa Uruweru Sumba Jos Nuhindu Kibihe Jos Isi Najawe Kyubawe Nyakasa Ni Nyakasa Wakosi Bikoneye Tubibonye Turizera Eshada Nonje kandi gusuhuza abanyeshuri beza cyane nkunda kandi nishimira uyu mwanya ugeze kugira ngo twongere duhure uranshimisha cyane ndanezerwa cyane kugira ngo mbashe kongera kuza kubana namwe mbifurije rero imigisha myinshi cyane kandi turuka ku iteka muraka kanya rero mbere yuko dutangira kuko gahunda yacu isanzwe imeze tujye kwiragiza uwiteka uhoraho mubyeyi mwiza byingiro byacu twongeye kuzimbere muri aka kanya tugushima kuguburinzwa n'imbazi zawe bana natwe bukeno kubwije izina ryawe icyubahiro twongeye kandi kugushimira aka kanya keza wongeye kutugezamo kugira ngo twigishirize uri wawe mwijuru maze utwambike imbaraga yawe n'umwuka wawe wera kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'ibyo waturinganije byose mu sonone mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Ya abanyeshuri banje beza rero nokuri uwiteka bagire neza abane namwe uko bukiye nuko bwije kandi abambika imbaraga zo gukomeza kuryoherwa n'ijambo rye. Nyuma rero y'iminsi igera kuri 6 hafi cy'umweru cyose tutabonana uwiteka imoso none yifuje namwe ko twakongera guhura kugira ngo tubashe kuganira ku ijambo ritwubaka kandi riduha ibyiringiro by'ejo hazaza. Umutwe w'icyigisho cy'umunsi wa none uragira uti inkotanyi zakoze Uwiteka mu jisho. Kuki Uhoraho yaretse Satani? Kuki Uhoraho yaretse inkotanyi? Nongere nsubiremo umutwe w'icyigisho cy'umunsi wa none uragira uti inkotanyi zakoze Uwiteka mu jisho. Kuki Uhoraho yaretse Satani? Kuki Uhoraho yaretse inkotanyi? Mbere yuko rero utangira kwinjira mu cyigisho cyacu cy'umunsi wa none hari audio nifuza mbere na mbere kubumvisha noneho nyuma yo kuyumva tukaza gukomeza gahunda yacu y'umunsi wa none. Mukurikire inkotanyi rero mwazishimiye hari washimiye inkotanyi n'Imana giye nahitamo ko tubanze kujya dushima inkotanyi cyane kuko Imana giye sinzi niba hari uruhare yagize kuko ababishwe se ku kimana itabatabaye nkeka ko Imana twajya tuyisenga abayisenga ariko twagera aho dushima abarokotse ababarokoye n'inkotanyi. Nyuma y'iyi audio mumaze kumva iteye agahinda iteye ishavu iteye ubwoba kuko irababaje cyane umuntu yitwa Kuyizi afite diplome ya doktora umuministre ushinzwe ubumwe n'ubwiyunge agahangara akavuga amagambo nk'aya ngaya irababaje. Sinzi ibyo yizi byari byo. Iyi audio turaza kuza kuyigaruka mu kanya. Reka rero turebe isomo ryacu ry'umunsi wa none, isomo ry'urufunguzo turisanga muri Yesaya igice cya kabiri umurongo wa 11 kugeza 12, 17 kugeza 22.
agasuzuguro k'abantu kazacishwa bugufi n'ubwibone bw'abantu buzashyirwa hasi. Uwiteka niko avuga. Ntabwo Uwiteka azihanganira agasuzuguro k'abantu, ntibishoboka. Ntabwo Uwiteka azihanganira ubwibone bw'abantu, ntibishoboka. Umunsi n'umwe noneho bagacishwa bagashyirwa hasi. Uwo munsi Uwiteka niwe uzogezwa wenyine. Uregereje uwo munsi mwiza w'igitangaza, kuko hazaba umunsi w'Uwiteka Nyiringabo wo gutungura umuntu wese wirata akibona n'uwishyira hejuru. Wese bazacishwa bugufi. Kanwa k'Uwiteka niko kabihamya. Nuko agasuzuguro k'abantu kazashyirwa hasi n'ubwibone bw'abantu buzacishwa bugufi. Uwo munsi Uwiteka niwe uzogezwa wenyine. Ni amagambo agenda yisubiramo, kuko ni amagambo akomeye kugira ngo umwana w'umuntu arusheho kumva ko Uwiteka atari gukina nawe. Ibigirwamana bizashiraho rwose, abantu bazinjira mu buvumo bwo mu bitare no mu nzobo zo mu butaka, bahunga igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza bw'icyubahiro cye. Ubwo azahagurukana imbaraga aje guhindisha isi umushyitsi. Ntabwo Uwiteka azakomeza gukora nk'aho atariho, abantu bagakora ibyo bishakiye bakica bagenzi babo bakavuga ngo nibo batanga ubuzima ngo nibo. Ibyo ntabwo bizahoraho. Uwiteka arabareka bakabikora akabihorera, ariko aravuga ati ubwo nzahagurukana imbaraga nje guhindisha isi iki umushyitsi, abo bibone bose bazashyirwa hasi. Uwiteka arakomeza atubwira ati uwo munsi abantu bazajugunya ibishushanyo byabo bisengwa by'ifeza n'iby'izahabu byacuruye gusengwa, babijugunyire imbeba n'ubucurama, bajye kwihisha mu buvumo bwo mu bitare no mu bihanamanga, bahunga igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza bw'icyubahiro cye. Ubwo azahagurukana imbaraga aje gutera isi umushyitsi, ni mureke kwishingikiriza ku bantu bafite umwuka mu mazuru. Mbese mubaca iki? Iri ni ijambo ry'Uwiteka uyumunsi wa none ku Banyarwanda. Turaza kuza kurigara ko mu kanya. Reka dukomeze icyiciro cyacu. Hari ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ku Nkotanyi bakakiburira igisubizo, ariko uyu munsi wa none igisubizo kiraza kuboneka. Hari ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ku Nkotanyi bitewe n'uko zabereye u Rwanda kaga gakomeye. Baribaza bati kuki Uwiteka yaretse Nkotanyi zigafata igihugu kandi arizo muzi w'akaga kose kagwiriye Abanyarwanda. Iki ni ikibazo abantu benshi bibaza bakakiburira igisubizo. Mu kuri iki kibazo gifite ishingiro, kubera ko ku bantu benshi ntibyumvikana ukuntu Uhoraho yaretse Inkotanyi zateguye mu bwitonzi bukomeye jenoside yakorewe Abatutsi n'iyakorewe Abahutu n'Abatwa, zigafata igihugu zarangiza zikabisiga abandi. Ni koko abantu benshi bagize uruhare mu bwicanyi, bamwe bacira urubanza, ariko hari abandi basigaye, kandi ari nabo mbarutso z'ibyo byose byabaye. Uwiteka rero ibyo byose arabibona, arabibona kuko we afite we ntarenganya, afite ubutabera butabugama. Byose arabireba, kandi buri muntu wese azasarura ibyabibye. Abantu rero bibaza ibibazo nk'ibyo, ni gute umuntu wahangaye gutegura ubwicanyi nka kuriya akomeza kuyobora igihugu? Ntibyumvikane ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse Inkotanyi
ziyoboresheje u Rwanda ibinyoma gusa gusa gufata igihugu. Abantu benshi bibaza ibibazo nk'ibi bakabura ibisubizo. Ntibyumvikana ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse inkotanyi zimitse ubusambanyi no gucuruza abana b'abakobwa, zimitse amarozi n'ibindi bizira gufata igihugu. Abantu benshi babona ibintu nk'ibyo birenze baribaza ni gute. Hasigaye hari amacano ateye ubwoba muri kiriya gihugu. Abantu ntabwo bagitinya kujya ku karubanda bakambara ubusa bagakora ibiteye isoni. Birakabije. Abayobozi bakabibona bakabireka. Birababaje cyane. Ntibyumvikana ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse inkotanyi zihohotera abaturage zibambura ibyabo, bakarira bakabogoza, zikabasenyera amazu, bakarira bakabogoza, bakarara hanze. Abaturage bibaza ni gute Uwiteka yaretse izi nkotanyi zigafata igihugu zikora ibintu nka biriya. Ibi ni ibibazo abantu benshi bibaza, ntibabibonere igisubizo, ariko uyu munsi wa none Uwiteka araduha igisubizo. Ntibyumvikana ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse inkotanyi zihora zimena amaraso guhera muri 90 kugeza uyu munsi wa none, no guhohotera inzirakarengane zihirimbanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Aha ngari naho dusangamo Kizito Mihigo, Mugabo Gerard, Jay Paul, Idamangi rya Mugwiza Yvonne, Karasira Aimable, Dr. Kayumba Christopher, Shyaka Gilbert n'abandi. Urutonde ni rurerure. Abantu bakibaza impamvu Imana yaziritse zigafata igihugu. Ntibyumvikana ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse inkotanyi zibujije amahoro ibihugu bituranye, harimo Burundi, harimo Congo, Uganda, Tanzania n'ibindi, zigafata igihugu. Ibi ni ibibazo abantu bibaza benshi bikabayobera. Ariko umunsi wa none Uwiteka araduha igisubizo. Ntibyumvikana ku bantu benshi ukuntu Uhoraho yaretse inkotanyi zitinyuka kuvuga n'akanwa kazo ko ziri hejuru y'Imana, ko ziri hejuru y'umuremyi, ko arizo zigomba gusengwa no gupfukamirwa, ko Imana zayirasiye ku murindi. Ntibyumvikana ukuntu Uwiteka yaziritse zigafata igihugu. Aya ni amagambo namwe mwiyumviye. Bahangara bakavuga ngo Imana bayirasiye ku murindi. Ntabwo byumvikana rero ukuntu abantu bavuga ibintu nk'ibyo bakabona nibo bafashe igihugu bari kucyo. Ntabwo byumvikana. Ariko umunsi wa none abibazaga ibyo bibazo, umunsi wa none muramenya impamvu. Mukuri ibi bibazo Abanyarwanda bibaza bifite ishingiro, ariko uyu munsi wa none ndabwira ababyibaza bose ko mugiye kubona igisubizo. Kugira ngo dusobanukirwe neza impamvu Uhoraho yaretse inkotanyi gufata igihugu, tugomba kubanza kumenya icyatumye Uhoraho yaremye Satani akanamureka nyuma yo gukora ibara. Nyuma yo kumenya impamvu Uhoraho yaremye Satani akanamureka, turasobanukirwa impamvu yaretse inkotanyi. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe kuki Uhoraho yaretse Satani. Nitumara kubimenya neza, turasobanukirwa impamvu Uwiteka yaretse inkotanyi zigafata igihugu. Tubanze turebe impamvu Uwiteka yaremye Satani, noneho nyuma yaho turaza kureba impamvu Uwiteka yamuretse agakomeza kuyogoza ikirere cyose. Icya mbere, impamvu yatumye Uhoraho arema Satani kandi akanamurema azi neza ko igihe kizagera agacumura agakora ibara, nuko abamarayika n'abantu yabaremanye umudendezo wo kwihitiramo. Hano ni ukuvuga ngo ihame ry'umudendezo wo kwihitiramo Imana
yaremesheje abamarayika n'abantu iri hame ry'umudendezo kwihitiramo niryo ryatumye Uwiteka arema Satani. Uwiteka nk'uko maze kubabwira afite amahame fatizo n'amategeko fatizo bigize inkoni y'ubuyobozi bwe. Ayo mahame n'ayo mategeko ntashobora kuyahindura na gatoya uko byamera kose. Uwiteka yarazi neza ko Satani azacumura mbere yuko amurema. Uwiteka arabizi neza kubwo kubahiriza ihame ryayo ryo kuremana abamarayika n'abantu umudendezo wo kwihitiramo. Iryo hame ryo ryatumye Uhoraho arema Satani nk'uko yaremye abandi bamarayika bose. Umutima wo kwigomeka Satani yagize ntabwo ari Uwiteka w'umushyizemo, ahubwo waturutse mu mudendezo kwihitiramo umuremyi yahaye abamarayika n'abantu. Uwo mudendezo niwo Satani yakoresheje ahitamo kwigomeka. Ntabwo Uwiteka ari washize muri Satani umutima wo kwigomeka, ahubwo umutima waturutse kuri ryahame ry'umudendezo kwihitiramo, umudendezo wo gutekereza, umudendezo wo gukora icyo yifuza cyo ushaka. Uwiteka adushyira imbere inzira yifuza ko twanyuramo, ariko ntago aduhatira kunyura muri iyo nzira, no kuba marayika nabo niko bimeze. Iyo Uhoraho rero atarema Satani, kuko abantu benshi usanga bibaza icyo kibazo, iyo Uwiteka atarema Satani bitewe n'uko yari azi ko azacumura, ntabwo yari kuba aremye abamarayika bafite umudendezo kwihitiramo. Yari kuba yarangije kubahitiramo aho kugira ngo bihitiremo. Niyo mpamvu Uwiteka yaremye Satani. Iyo Uwiteka atarema Satani, ihame ryo kurema abamarayika n'abantu ngo bagire umudendezo wo kwihitiramo, iyo atamurema icyo gihe yari kuba yarangije kubahitiramo aho kugira ngo bo bihitiremo. Yari kuba yabaremanye gukora ibyo we yifuza ko bakora gusa akabibashyiramo ikimashini nk'ikirobo, ku buryo nta mahitamo bari kuba bafite yo gukora ibyo bashaka. Ihame rero ryo kuremana abamarayika n'abantu umudendezo wo kwihitiramo niryo ryateye Satani na Adamu kugumuka. Abantu bakundaga kwibaza iki kibazo, kuki Uwiteka yari azi ko Satani azacumura akaduteza ibibazo bimeze gutya mu kirere cyose, abamarayika bakagwa, abantu bagacu, kuki yamuremye? Usanga abantu benshi bibaza icyo kibazo. Impamvu yatumye rero Uwiteka arema Satani nuko mu ihame rye ryo kurema abamarayika, mu ihame rye ryo kurema umuntu, iryo ihame ryayo nuko abamarayika bagomba kugira umudendezo kwihitiramo. Iyo rero atarema Lusiferi Satani ngo nuko yabonye ko azacumura, icyo gihe ni ukuvuga ngo abamarayika ntabwo yari kuzaba yarabaremanye wa mudendezo wo kwihitiramo, kuko we yari kuba yabahitiyemo mu kimo cyo kugira ngo bo bihitiremo. Iri hame rero ry'umudendezo wo kwihitiramo niryo ryatumye Uwiteka arema Satani, nubwo yabikoze azi neza ko azacumura. Iyo atabikora ngo nuko azacumura, icyo gihe abamarayika yari kuba abaremye nk'ikimashini aganisha ahashaka, nk'ingorofani ayobora ahashaka, nk'imodokari ubasha kuyobora ahashaka. Niyo mpamvu abantu bakunda kwibaza icyo kibazo, ihame ry'umudendezo wo kwihitiramo niryo ryatumye Uwiteka arema Satani nubwo yari azi ko azacumura. Iyo atabikora abamarayika yari kuba abaremye nta mudendezo wo kwihitiramo bafite, kuko yari kuba ari kubaganishaho ashaka. Ngiri rero icyatumye Uwiteka arema Satani, ihame ry'umudendezo wo kwihitiramo. Nizere ko byumvikana neza. Hano rero nyuma yo kurema Satani
abibazaga icyo kibazo kubera iki yamuremye n'iryo hame ry'umudendezo wo kwihitiramo byatumye Uwiteka abikora kuko ntabwo Uwiteka yagombaga kunyura ku ruhande oya ntabwo Uwiteka yashatse kurema abamarayika nk'uko yaremye izuba cyase nk'uko yaremye isi isi yarayiremye ihagahunda igomba gukurikiza kwizengurukaho ikazenguruka izuba ni gutya isi ihora imeze ni ukuvuga ngo isi ikora buri gihe by'Uwiteka yishizemo ntabwo ari gutyo rero Uwiteka yifuje kurema iki abamarayika ntabwo ari gutyo Uwiteka yifuje kurema iki umuntu oya twebwe hari itandukaniro hagati y'ukuntu yaremye izuba y'ukuntu yaremye isi n'ukuntu yaremye abamarayika twe dufite umudendezo wo kwihitiramo nk'uko Uwiteka nawe afite umudendezo wo kwihitiramo iryo hame nijyo ryatumye Uwiteka arema Satani ikibazo cya kabiri kubera iki Uwiteka atarimbuye Satani akimara kwigomeka iki kibazo nacyo abantu benshi bakunda kukibaza kuki Uwiteka atarimbuye Satani akimara kwigomeka iki nacyo ni ikibazo abantu benshi bakunze kwibaza Satani yigomeka yabwiraga abandi bamarayika ko amategeko y'umuremyi atari meza abereka amategeko yakagombye kubagenga uko ameze abamarayika benshi bamaze kubona amategeko Satani abagejejeho yakagombye kubagenga kimwe cya gatatu cy'abamarayika bo mu ijuru bose bifatanije na Satani muri gahunda yabo yihindura amatwara yo mu ijuru kimwe cya gatatu cy'abamarayika n'abantu benshi cyane kimwe cya gatatu cy'abamarayika ni benshi cyane Satani rero Satani amaze kugaragaza amategeko akwiriye kugenga abamarayika akavuga ko amategeko Uwiteka yabahaye apfuye ko atari mazima akabwira abamarayika bagenzi bati amategeko twagombye gukoresha naya nga twagombye kugenderaho naya ngaya abamarayika benshi barabyemeye kimwe cya gatatu cyarabyemeye umuremyi yamwirukanye mu ijuru amuha uburenganzira bwo kujya gukora guverinema ye kugira ngo ayo mategeko yabonye ko ari yabereye abamarayika abariyo abayoboresha niko byagenze mu ijuru habaye intambara ikomeye cyane Lucifer yanze kuvayo ariko Uwiteka n'umunyambaraga aramwirukana maze aramubwira ati ngaho ugende ujyane n'abo bamarayika bawe ugende ubereke n'abandi bose babone ayo mategeko meza y'igitangaza ubona ko ari yo yarababereye ntabwo Uwiteka rero yahise arimbura Satani iki gihe cyose gishize Satani yigometse ntarimburwe Uhoraho yaramuretse ngo yereke abamarayika yayobeje ndetse n'abamarayika batacumuye ndetse n'abantu imiterere y'amategeko yifuzaga ko yagombaga kugenga iki abamarayika ni ukuvuga ngo kuva Satani yakwigomeka ntabwo Uwiteka yamurimbuye ako kanya yaramuretse kugira ngo ibyo yabwiraga abamarayika ko amategeko Uwiteka bahaye apfuye ko amategeko Lusiferi aberetse yagombye kugenga abamarayika ko ariyo mazima Uwiteka aramureka kugira ngo iki gihe cyose yerekane guverinema ye n'imiyoborere ye ukuntu ari byiza akoresha ibyo Uwiteka anga turi kumvikana neza ni ukuvuga ngo impamvu Uwiteka atarimbuye Satani ni ukugira ngo yereke ikirere cyose ko ibyo yabwiye abamarayika ngo Uwiteka ayobora nabi afite amategeko apfuye ko afite amategeko meza abashe kubyerekana noneho muri guverinema ye mu bwami bwe ni ukuvuga ngo iyo Uwiteka aza guhita arimbura Satani abamarayika basigaranye n'Uwiteka bari gusigara bibaza bati nyamara Satani ashobora kuba yari afite ukuri kuko ntabwo kugeza ubwo bari bakabonye imiyoborere ya Satani ariko kuba Uwiteka yaramuretse noneho na ya guverinema n'amategeko yakabishyira mu bikorwa b'abamarayika basigaye mu ijuru batacumuye barabyitegereje muri iki gihe cyose
satani ariho akora akazi ke ndetse n'abadayimoni bamukorera bose bamaze kubona ko satani yayobye muri iki gihe rero muri iki gihe yaba bamarayika satani yayobeje ndetse n'abamarayika batacumuye ndetse natwe abantu twese tuzi neza ko satani ari umubeshyi ari umwicanyi ari indi manganya ibyo ngibyo twese ntakize ibi byose biva kwande kwa satani nyuma rero yuko abamarayika bo mwijuru babona imbuto za satani n'abadayimoni nabo ubwabo bakabibona natwe bacu tukabibona kigiye gukurikira muri iminsi no kubiteka giye kurimbura satani akavaho icyo gihe abazabasigaye ari twebwe abantu ari n'abamarayika ntabwo tuzasigara dukorera uwiteka mu bwoba ngo natwe ngo nyamara satani yari mukuri oya nuvuga ngo iki gihe cyose uwiteka yamuretse ni ukugira ngo satani yereke abamarayika abeza n'abacumuye natwe abantu ubwami bwe uko buteye igihe igihe cyagaragaje satani rero uwari we ngiye impamvu mukuri yatumye umuremyi yaretse satani abibazaga ikibazo ngo kubikira imana itamurimwe ngiye impamvu yatumye umuremyi yaretse satani ni ukugira ngo amureke yerekane ayo mategeko ye meza yavugaga ngo uwiteka niyo yagombye kutuyoboresha yerekane ubwami bwe yerekane imiyoborere ye uko imeze igihe cyose rero abamarayika bose barabibonye arabeza ari nababi hano noneho tugaruka ku kibazo cyacu kuki uwiteka yaretse inkotanyi zigafata igihugu icyatumye uwiteka reka satani ntamurimbure nayo cyatumye uwiteka reka inkotanyi zigafata igihugu reka turebe uko bimeze kubwa Habyarimana abanyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze yacyo barafite indirimbo igira iti Habyarimana napfa impundu zizavuga abanyarwanda bari mu gihugu no hanze yacyo atari abana bavutse ejo bundi aya magambo bose barayazi iyi siroga irazwi kuvuhera muri 1994 kugeza 1994 abanyarwanda bo mu gihugu benshi nabo hanze birigwaga baririmba bati Habyarimana napfa impundu zizavuga Habyarimana nawe yarikirije ati uwo mwami yahaye amata ni wamwimye amatwi aya magambo uwiteka yarayumvise ndashaka kubwira abantu bose twitondera amagambo ibyo tuvuga byose ibyo dukora byose bigira ku Uwiteka kandi abiha agaciro nta na kimwe kimusobwa amagambo yose tuvuga ibikorwa byose dukora nta na kimwe gisobwa Uwiteka aya magambo rero yarazamutse kuko niryo ryari isengesho ry'abanyarwanda ngo Habyarimana napfa impundu zizavuga bakabishyira no mu ndirimbo bakabiririmba Habyarimana nawe aravuga ati umwami yahaye amata ni wamwenye amatwi hano rero twitondera amagambo kuko Uwiteka ntakina iringiri niyo ryari isengesho ry'abantu benshi cyane abanyarwanda benshi barabisenze Uwiteka arabyanditse afata video yabyo abanyarwanda bo mu gihugu n'abari hanze yacyo bari bazi neza ko inkotanyi nizifata igihugu ku Rwanda ruzahinduka paradiso ni gutyo byari bizwi niyo mpamvu abantu benshi bemeye kurekura imitungo yabo itagira uko ingana bati dufashe bari abantu baze nabo bakavuga amagambo aryoshye nk'ubuki ati nitugira ku ngoma bizagenda gutya abantu bumvaga u Rwanda rugiye kuba paradiso hano niyo mpamvu abaministre abasirikare bayoboraga igisirikare bakomeye abajenero abanyarwanda nyamwinshi barwaniriye inkotanyi ngo zifate igihugu
abantu benshi bakoranaga na Habyarimana bakoreye inkotanyi ngo zifata igihugu. Habyarimana arapfuye nkuko babisabaga, bakabiririmba, bakabisaba Uwiteka, Uwiteka arabibahaye. Ese impundu zaravuze? Tugomba kumenya impamvu Uwiteka yaretse inkotanyi zigafata igihugu, impamvu Uwiteka yaretse Satani, ni nayo mpamvu Uwiteka yaretse inkotanyi zigafata igihugu, kugira ngo ibyo zavugaga zigiye gukorera Abanyarwanda byari mu mitima y'Abanyarwanda bose, hafi ya bose, bati bari abantu n'ibitangaza, n'abacunguzi bagiye kutuzanira ibyo tutigeze kubona. I Rwanda rugiye gutemba amata n'ubuki, rugiye kuba paradiso. Ibyo byari mu bitekerezo by'abantu. Abasirikare benshi bo kwa Habyarimana barabasanga, barabakoreye, bavuye hasi barabakorera. Abaministre abakomeye bose bagiye kubakorera. Uwiteka arabareka kugira ngo noneho ibyo zabatangarije, nkuko Satani yatangarije abamarayika, bazabyerekane. Ese inkotanyi zarabyerekanye? Hano hari abazungu bafite amagambo agira ati: entre les deux mots on choisit le moindre. Aya ni amagambo abazungu bavuga bagira bati: entre les deux mots on choisit le moindre. Uyu munsi wa none ari nk'ibishoboka ngo Uhoraho abaza Abanyarwanda ikibazo gikurikira: ari Kagame n'abambari be na Habyarimana n'abambari be murifuza nde? Igisubizo buri wese yatanga kirumvikana, ariko Uhoraho ntabwo agiye guha Abanyarwanda yaba Kagame n'abambari be, yaba Habyarimana warangije urugendo, agiye guha Abanyarwanda Dawidi mwene Isaye, umwami w'igitangaza, Uwiteka yishimira umutima we. Haleluya, amen. Ngibi byiza Uwiteka yateguriye Abanyarwanda. Uwiteka agiye guhanagura Abanyarwanda amarira, ntago bazakomeza mururu, bigiye kurangira. Agiye guha Abanyarwanda umunezero no kuruhuka by'iteka ryose. Nyuma y'imvura, nyuma y'umwuzure, umukororombya uraje ku Banyarwanda. Nyuma rero yuko ikizira kirimbuzi kinjiye ku butaka bw'u Rwanda, ntigitinye kwinjira ahera kigatangariza Abanyarwanda ko Imana cyayirasiye ku murindi, kigatangariza Abanyarwanda ko inkotanyi ziri hejuru y'Imana, ko arizo zigomba gusengwa no gusingizwa nk'uko mwabyumvishe muri audio, kigatangariza Abanyarwanda n'akanwa kacyo ko kivanze mu nterahamwe mu kwica Abatutsi. Amagambo ya Tito Rutaremara mwari yakurikiye, nyuma y'uko amateka agaragariza Abanyarwanda ko inkotanyi arizo muzi w'ubwicanyi bwose n'umubaro wose udashira Abanyarwanda dufite, Uhoraho ari mu ijuru byose yabihanze amaso arabyumva, atangarije inkotanyi amagambo akurikira, ari nayo twahereyeho, ari muri Yesaya 2:11 kugeza 12:17. Agasuzuguro k'abantu kazacishwa bugufi, n'ubwibone bw'abantu buzashyirwa hasi. Uwo munsi Uwiteka niwuzogezwa wenyine, kuko azaba umunsi Uwiteka Nyiringabo wo gutungura umuntu wese wirata akibona, n'uwishyira hejuru wese bazacishwa bugufi. Banyarwanda, Banyarwandakazi, shyanga ryanjye, n'ukuri koko ibyo twahuye nabyo mu gihugu cy'u Rwanda n'agahomamunwa ku isi yose, ntabwo ari mu Rwanda gusa, ku isi yose ni ibintu bidasanzwe. Ariko nk'uko bibabwira buri munsi, amaso y'Uwiteka ari ku Rwanda. Ntabwo Uwiteka yateye umugongo igihugu cy'u Rwanda,
ngo abangaba bari kuvuga nakanwa kambi imana bayarasiye ku murindi aba bari kuvuga ngo inkotanye ziri hejuru y'Imana nizo tugomba gusenga nizo tugomba kuramya mwabyumvira nakanwa kabo ntago witeka yaduteye umugongo ngo areke abameze kuriya bakomeze gukora ibyo bisha ntago bishoboka aya magambo ngo abibone nabirasi bagiye gushirwa he hasi aya magambo agiye gusohora kandi umuntu uwiteka urageze agiye guhindisha isiki umushyitsi maze tugira ibyiringiro ibazo byose mwibazaga ngo kubera iki inkotanyi uwiteka ziretse n'ukugira ngo zereke abanyarwanda imigambi zavugaga zifitiye abanyarwanda ibyiza zavugaga zifitiye abanyarwanda maze zigere ku ngoma maze zibyerekane mwarabibonye icyo mwabonye ni iki usibye umuvu w'amaraso kuva muri 90 kugeza uyu munsi wa none usibye guhemukira abaturage usibye gushimuta usibye gusenya amazu usibye gukora ibizira gusa nta kindi bakoze abantu bose ro barahumutse abafatanyije nabo kwinjira mu gihugu no babaye munsi ibi byose uwiteka yarabaretse kugira ngo abantu barebe ibyari mu mitima yabo noneho babirebe bashira gahinda ubu ndizera ko abanyarwanda bose bashize gahinda umaze gusobanukirwa cyatumye uwiteka azireka zikagira ku butegetsi no kugira ngo mwibonere n'amaso ibyo mwifuzaga ibyo mwatekerezaga mwagombaga kubona nta n'ibyo mwabonye nyuma y'ibi ngibi rero yuko mwese mumaze kubona kumwibeshye uwiteka ubu noneho agiye guhindisha isi iki umushitsi Dawidi mwene Isayi amaze kurangiza amakorosi yose yagombaga kunyuramo ubu ngubu ahagaze ahitegeye ategereje gahunda y'Uwiteka uwiteka bagire neza Nowa ari hagati y'Abanyarwanda Mose ari hagati y'Abanyarwanda Eliya ari hagati y'Abanyarwanda Yohani Mubatiza ari hagati y'Abanyarwanda Dawidi nawe ahagaze ku musozi ategereje gahunda Dawidi mwene Isayi agiye guhanagura Abanyarwanda amarira Uwiteka bagire neza abane namwe kandi ndongera kubwira Abanyarwanda ko inkugi y'Abanyarwanda nuko matana n'Uwiteka mpora mbibabwira buri munsi inkugi y'Abanyarwanda abo mu gihugu hanze y'igihugu nuko matana n'Uwiteka kuko Uwiteka agiye kuza guhindisha isi umushyitsi abantu bazaba tarahungiye muri ya kugiye komatana n'Uwiteka ngo biyeze bari kibizira byose nakaga bazahungira mu buvumo bazahungira mu myubo ngo bibagwire bibahitane mwabikurikiye mu bishuko bimeze Uwiteka bagire neza abari namwe abanyeshuri beza ndabakunda cyane ndabishimira Uwiteka sigarane namwe buriya tuzakomeza ubutaha kandi amagambo meza Uwiteka tugereje uyu munsi wa none abashe kugira ikintu tumarira mu bugingo bwacu ahindure imibereho yacu kugira ngo tubashe kuba nk'uko Uwiteka ashaka Uwiteka habe icyubahiro kandi abagire neza naho ubutaha kadusenge Uwiteka muremyi wacu tugushimiye ineza yawe nyinshi uhora utugira uko bukeye n'uko bwije turagushimiye ukuntu umaze kudusobanurira impamvu waretse abanyabibi inkozi z'ibibi zikora amahano ku bugeni uko bwije zigafata igihugu kwari ukugira ngo abanyarwanda bose babone ibyo bari barategereje niba ari ukuri cyangwa se ari ibinyoma ubu bose bararebye bamaze gusobanukirwa turagusabye ngo tebutsa Dawidi wawe maze ahanagura abanyarwanda amarira turakwihaye rero uhabwe icyubahiro ku manywa na nijoro abakwingira bose nyagasani baguheje icyubahiro kandi utwambika imbaraga yawe kugira ngo utegure ubwami bwawe ntituzakorwa n'isoni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Yours, who in your giving
wakozi bikomeye tubibonye turizera eshada. Shut up.